urabona umunsi umeze ukora ibintu byabaye hatari inzara yatura bigenza gutya mese nanjye ntabwo nzi ukuntu tubigenza umunsi none umva ni ukujya kwa ruvamera ange wakino waherukaga kubona umuntu nk'uyu nguyu urabona amarasipodi yave wakino ndimo nuko tutaka kubona wakino ni nzazi nizo mwamera tugiye kumwambutsa naburayo wakino urashaka kugera hariya higa none se ubu nagerayo gutyaiyamutsa ko ndeba ari heza genda niba ari ubwa mbere ubasha ikiro cyavugamo abantu benshi wabwegeza za masore mugendeanda hambuka reka ngende ndebe ko mpamvu ngagenda ubwo uzatubwira muhungu wabwira ba bana noneho hari bakaza bakanyambutsa ariko harira undi ibyino natabimenyereye ukurikije mani ugiye ahantu ane twabikubwira ariko iki kintu cya kiro cyaguyemo abantu benshi uraduha ngo se umuhungu wacu urashyiraho na mande turavugana nta kibazo turabona wagitinye watitinye uradukubita inote ariko nanjye ntabwo natinye nanjye inote y'igihumbi natinye nanjye inote y'igihumbi rwose mfata mu njyane ariko mu njyane gake gake hano hantu barambwiye ngo hagwa abantu cyane tugende ariko mu njyane gake gake bishoboka kuko ni ibintu nk'ibi ngibi mumva ariko mwajyanye gakeyaumugabo koe n'ubwaboamenyereye tugende ariko mujyane gakeya sijubonye uharenga rwose umva ni ukuri umva hari bimwe yatwara yose twari twavuganye katera sose ni mu yajyana uracira muhungu wacu watubwiye ngo tubakire murakoze imana ibahe umugisha.